Radio Umurage, Radio Umurage igamije guteza imbere ikinyarwanda, umuco nyarwanda n'indi mico n'izindi ndimi zifitanye isano n'u Rwanda n'ibihugu bituranye narwo. Radio Umurage yumvikana ku rubuga rwa murandasi www.umuragewacu.com. Shuti mwese bakunzi ba radio Umurage, twongeye kubasuhuza, twongeye kubifuriza ikaze kuri radio yanyu, kuri radio yacu. Twongeye kandi no kubifuriza umwaka w'ishya n'ihirwe n'ibyishimo n'umunezero. 2016 ukomeze uturyohere. Muri uku kwezi kwa mbere rero, nk'uko ku kiganiro cya mbere cyo muri uyu mwaka twabikoze, turakomeza nanone tubaha incamake ya bimwe mu biganiro byaba ryoheye. Ni muri uru rwego twongeye gusubira kuri ya nshoza ya biryoha bisubiwemo. Uyu munsi turibanda cyane cyane ku biganiro by'indashyikirwa byaranze umwaka ushize, mu rwego rw'ibyo twagiranye n'abo twatumiye kuri Radio Umurage mu bijyanye n'abahanzi n'abanditsi. Muri urwo rwego, umuntu w'ikubitiro twaganiriye nawe ndetse akaduha n'incamake ku bantu bagize uruhare, ku bantu twise inkingi cyangwa se ibishyitsi by'umuco nyarwanda, abantu bateje imbere ururimi n'umuco, bateje imbere ubwanditsi n'ubuhanzi. Uwo muntu twaganiriye nawe mu by'ikubitiro n'uwitwa Noheli Twagiramungu. Noheli Twagiramungu rero yatubwiye muri make abantu bagize uruhare rukomeye mu kubungabunga, mu guteza imbere umuco nyarwanda, mu rwego rw'ubuhanzi, mu rwego rw'ubwanditsi, mu rwego rw'imbyino, mu rwego rw'ibisigo, mu rwego rw'ibisakuzo, mu rwego rw'ibyivugo, mu nzego zinyuranye. Yagiye abarondora, avugamo Babigira Umwami, avugamo ba Alegisi Kagame, avugamo ba Rugamba, ni benshi cyane, kereka uwakongera gusubira muri icyo kiganiro nibwo yabibuka. Hari inyandiko mperutse kwandika mu gitabo cyerekana abahanzi n'abanditsi bo muri Afurika, hariya muri Oxford University Press. Nakoze ku Rwanda, nerekana inyandiko muri rusange zatangajwe ku Rwanda mu myaka ijana ishize. Nagaragaje ko hari abanditsi babiri mu by'ukuri bimena bagaragaye mu by'u Rwanda. Iyo usomye ibyo tuvuga byose, ibyo tuzi, usanga hari Alegisi Kagame. Alegisi Kagame mu by'ukuri niwe nkingi y'ibyo tuzi ku Rwanda, uretse ko yari n'umuhanga, yabaye n'umwanditsi, yabaye n'umusizi. Igikorwa kigaragara yakoze ni ukuramira nyine uwo muco w'Abanyarwanda, kuba yarashoboye gukusanya ibisigo bya kera, ibyivugo byose akabishyira hamwe. Umunyamahanga navuze ni witwa Yann Vansina, niwe muntu mu by'ukuri wanditse ku mateka y'u Rwanda akayacukumbura kandi ku buryo bwa gihanga. Kagame yari yagerageje kubivuga mu buryo bwa gihanga nawe, ariko cyane cyane ashingiye ku byari mu muco mu Rwanda. Ntitwabura nanone kuvuga Musenyeri Bigira Umwami Aloyizi, cyane cyane wibanze mu kwegeranya ibitekerezo, inganzo by'abaturage, rubanda rwa Giseseka. Mu bitabo by'ahanini yashyiragamo ibyivugo, inanga, ibitekerezo. Undi twavuga mu nkingi z'umuco nyarwanda ni Rugamba Sipiriyani. Rugamba Sipiriyani nawe kimwe na Kagame, uretse ko yari n'umusizi akaba umuhanzi, agahimba indirimbo, cyane cyane nawe yihatiye kwegeranya ibyashoboraga kuducika, cyane cyane nko mu gitabo cye Abambari b'inganzo ngari,
yashoboye kongera kwegeranya ibisigo by'abasizi cyane cyane abari barahunze mu myaka ya za 60 70 80 mbese adufasha kongera gusugiza uwo murage w'ibyashobokaga kuducika. Abandi mu banyarwanda nzi nahita nkubwira ko hari abarimu babiri baherutse gutangaza igitabo, mwarimu Gamariyeli Mbonimana na Nkejabahizi Jean Chrysostome baherutse gusohora igitabo cyitwa Amateka y'ubuvanganzo nyarwanda. Abandi navuga hari munyarugerero François Xavier, hari mwarimu Gasimba François Xavier, abandi navuga nka nyakwigendera mwarimu Alexandre Kimenyi, yari umuhanga mu bintu byiga ndimi, yanditse cyane cyane yo ku Rwanda, yari n'umusizi, yadusigiye nawe byinshi ku Kinyarwanda, cyane cyane ari mu Banyarwanda bashoboye kugenda bakora ubushakashatsi mu Kinyarwanda, ku Kinyarwanda bakandika mu rurimi rw'Icyongereza bakabimenyekanisha hano muri Amerika. Aha abandi navuga mwarimu Eugene Shimamungu, nawe ni umuhanga mu byiga ndimi, yakunze cyane cyane gusesengura Ikinyarwanda ku buryo bwa gihanga kandi nyine akabimenyekanisha. Navuga rero hari abandi ba cyane cyane iyo tuvuga Ikinyarwanda ba twibuka abanyamahanga nka André Coupe wagize uruhare cyane cyane nyine mu gusesengura Ikinyarwanda ku buryo bwa gihanga. Twavuga n'abagiye bafatanya nawe nka Kamanzi, ariko cyane cyane guhera nko mu myaka none ya za 70 muri za 80 muri za kaminuza y'u Rwanda, cyane cyane twavuga nka mwarimu Laurent Nkusi. Hari n'abandi benshi rero tuzagenda tubagarukaho nk'abakoraga mu biro by'ubushakashatsi mu byo kwigisha, nk'aba Mutake Tarisisi, nk'aba Rwamamara Mariko, nk'aba Karani Jean Bosco. Abo bose ni abantu bagize uruhare rukomeye mu kubumbatira umuco wa Kinyarwanda. Ubwo simvuze ba mwarimu Muswahili bagiye bakora ubushakashatsi ku muco w'Abanyarwanda bakawigisha, simvuze abanditsi bakera guhera kuri banayigize iki, ahandi twakwibagirwa abaririmbyi, hari abaririmbyi tuzi ba kera n'abavuba. Abo bose ni uruja n'uruza rw'ibyiza tugomba kubumbatira. Nkaba rwose nishimiye cyane ko iyi radio umurage izaduha urubuga rwo guhuza ibyo byose tukagenda turushaho kubimenya no kubimenyekanisha. Ikindi muri rwego twavuganye na Noheri, ikintu cy'ingirakamaro twibajije akamaro, twibajije uruhare umuco, ururimi, ubwanditsi, ubuhanzi bufite cyane cyane muri iki gihe iterambere usanga ryibanda ku bintu by'ikoranabuhanga, ibintu by'imibare, ibintu mbese abantu bamwe bavuga ko ari byo bifatika. Noheri ahangaha yaratujijuye atwumvisha yuko imico myinshi yagiye ikomera cyane ndetse ikagera no ku gasongero ntabwo yabiterwaga yenda n'ibyo by'ubuhanga buhanitse, ibyo by'ubuvumbuzi, ibyo kuvumbura za ntwaro za kirimbuzi, za zindi ndetse zizamara abantu, za zindi zizica zigakumba zigakushyura ndetse zidasize na bamwe bazivumbuye. Ahubwo atubwira yuko ibihugu nk'Ubugereki byagiye bimenyekana kubera abanditsi b'ibihangange. Ubufaransa nabwo ntabwo bwamenyekanye kubera ibitwaro yenda bufite, cyangwa se indege z'amayobera, cyangwa se bya bimodoka bifite umuvuduko uhambaye. Ahubwo usanga nibyo byagezweho by'ubushakashatsi byaramenyekanaga, nibyo by'ubuhangange bundi bw'ibyo bihugu byaramenyekanaga kubera abanditsi. Ati Ubugereki bwamenyekanye kubera Sokrate, bumenyekana kubera Aristote. Ubufaransa buhabwa agaciro kubera ba Victor Hugo, kubera
ba René Descartes kubera abantu benshi bagiye bandika bagiye bagira kamaro mu vanganzo n'amateka. Ahangaha nanone icyo twavuganye na Noheri ni kubyerekeranye n'uruhare rw'abanyarwandakazi, uruhare rw'abategarugori muri ubwo bushakashatsi, muri ubwo bwanditsi, muri uko kubungabunga umuco nyarwanda. Ahangaha Noheri ntiyazuyaje yatwibukije yuko umwe mu basizi b'ikubitiro, umwe mu basizi ba mbere ndetse ahubwo ari nawe uza kwisonga, yari umugore umusingakazi Nyarumaga. Nyararubaga wabayeho imyaka 400 ishize, turacyamwibuka mu bisigo bye, turacyamwibuka kuko yatangije nyine inganzo y'ibisigo mu rwego nyagihugu, bigatuma tunamenyeramo amateka y'abami babayeho kuva icyo gihe kugeza ubu. Usanga bitangaje kuba umusaza nka Nyirarumaga ariwe utuma tumenya amateka y'abantu bari bakomeye kumurusha. Iyo ni ingingo ikomeye tugomba guhora dutsindagira. Aha muri icyo kiganiro twarondoye n'abandi bari n'abategarugori bagiye bagira uruhare mu buvanganzo bunyuranye, mu bwanditsi, mu busizi n'ibindi n'ibindi n'ibindi. Uwabimburiye abandi mu kumenyekanisha ubusizi dufite nyine tuzi ko ari umugore Nyirarumaga. Biratangaje kuba nyuma ye haje abagore bake gusa witwa Ngira Nyirakugene, tuzi abandi bakeya gusa. Impamvu rero ni uko ntabwo nyine abagore kubera ko batagize amahirwe yo kujya yo kugaragara, nta mugore tuzi mu bisi, mu basizi, mu bahimbye b'ibyivugo, kubera nyine imirimo babaga bahugiyemo ntiyatumaga ibyo bakora bimenyekana. Ariko si ukuvuga ko abagore badafite barafite ubusizi bwabo nyine, murabizi mu mbyino hariho imbyino z'abagore, murabizi nk'indirimbo z'imishayayo, murazizi indirimbo mu bindi mu mirimo babaga bakora, bari gucunda, bari kuboha, abakobwa bagiraga indirimbo zo mu rubohero, imbyino, indirimbo zose z'ubuhanzi. Ahubwo ni uko tutarabona abantu nyine bakora ubushakashatsi kuri ibyo ngo babitwereke. Mu iki gihe tuzi abaririmbyi, umuntu yumvise nk'indirimbo za Kamariza ukumva ikinyarwanda kirimo, uravuga utawuti umva nyine ari ibintu bishimishije bishishikaje. Undi mu Nyarwandakazi ndetse uherutse no gusohora igitabo mu mwaka ushize 2013 yitwa Murebwayire Pelagia, yasohoye igitabo mu Gifaransa ashingiye ku kindi cyari cyaranditswe mu Kinyarwanda n'umugabo witwa Sibomana Antoni ku nganzo y'ibitutsi. Uwo Munyarwandakazi icyo gitabo yaragisohoye mu rurimi rw'Igifaransa, ndetse ahubwo akarusho kuri uwo Munyarwandakazi nuko nawe yari yarakoze muri bya biro nteganyanyigisho. Biragaragara rero yuko mu kwibukiranya hagiye hari Abanyarwandakazi nabo bagira uruhare kandi bagize uruhare mu guteza imbere ururimi n'umuco. Aho ngaho kwawe maze nagusaruza ngira ngo nkunganire, nitwavuga abanditsi b'Abanyarwanda cyane cyane abategarugori tutibutse Perpetua Mukahigiro, ni mu Banyarwandakazi babanje kwandika muzikuri babimburiye abandi. Turamuzi mu dutabo twe twinshi yanditse cyane cyane tw'abana, hari n'abandi banditsi bagenda bandika mu iki gihe. Ni byiza ko tuzagira amahirwe kugenda bose tubamenya abandika mu Kinyarwanda, ndetse tuzagira n'umwanya wo kuvuga n'abandika mu ndimi z'amahanga. Shine.
abandi twaganiriye nabo muri urwo rwego rwerekeranye no kwandika ni umutegarugori witwa Murebwayire Pelagi. Uyu mutegarugori yanditse ku njyana cyangwa se ku nshoza y'ibitutsi. Bamwe bashobora kwibwira yuko wenda kwandika ku bitutsi ari ugushira isoni. Nyamara iyo abantu bageze mu rwego rw'ubushakashatsi mu muco cyangwa se mu bundi buhanga ubwo ari bwo bwose, ntacyo basiga inyuma, ntacyo bagomba kuziririza. Yatubwiye rero icyatumye atekereza kwandika kuri iyo njyana, cyane cyane ko mu kubitekereza ntabwo ari we ahubwo byari binaturutseho mbere na mbere, ahubwo yarabisabwe n'abantu bashakaga gusemura igitabo cya mugabo witwa Sibomana Antoni cyitwa Umpangare Nguhangare. Murebwayire Pelagi rero yaje kubona ahubwo ibyiza ari uko nawe yacukumbura ndetse akandika igitabo mu rurimi rw'Igifaransa, dore ko ubwo buhanga, dore ko ubwo buvanganzo, dore ko iyo njyana iri mu Kinyarwanda abandi batazi ururimi rwacu batashoboye kuyimenya. Aha ngaha rero niho rwose yagiye atwereka ubuhanga, atwereka yuko ndetse ahubwo ururimi rw'Ikinyarwanda rubumbye byinshi, ruhishe byinshi. Ubwo abashaka ibisobanuro birambuye basoma icyo gitabo cya Murebwayire Pelagi cyangwa se nibura bakumva ibikubiye mu kiganiro twagiranye nawe cyerekeranye n'iyo nshoza y'ibitutsi. Nitwa Murebwayire Pelagi, nakurikiye inyigisho ziga ndimi rusange mu Gifaransa n'Icyongereza. Nyuma yaho nza gukomereza kwiga ndimi ryibanda ku mibanire hagati y'abantu badahuje indimi n'imico. Ibyo ni byo bita bilingualisme mu Gifaransa. Kubera ko umuco ugirwa n'abantu kandi bakaba bakeneye ururimi kugira ngo uwo muco woye kwibagirana, uko ibihe bigenda bisimburana, nibyo byerekana ko nta muco utajyana n'ururimi kandi nta rurimi rudashingiye ku muco. Ni muri urwo rwego rero nashatse gutanga umusanzu ku byerekeye umuco, nandika igitabo cyerekana uburyo bunyuranye bwo gutukana mu Kinyarwanda. Kuri ibyo kwandika kiriya gitabo byatangiye bisa n'ibingwiririye. Ntabwo mbere yacyo nari narigeze ngira igitekerezo gifitanye isano yaba iyo hafi cyangwa iya kure no kwandika ku bitutsi. Ni ibintu byari biri kure yanjye cyane. Ariko nagize nta mu mwaka w'2005 mpura n'umuntu angabira agatabo kitwa Umpangare Nguhangare, kari karasohotse mu Kinyarwanda gakubiyemo ibitutsi by'ubwoko bunyuranye ariko igice kinini kikibanda ku bitutsi by'abashumba. Rimwe nereka ku gatabo umwarimu wigishaga iyiga ndimi n'imico byo muri Afurika muri kaminuza ya hano iga mu Bubiligi, ansaba guhindura ako gatabo mu Gifaransa ngo abanyeshuri be bazabonereho, kuko hari hashize igihe gito atanze amasomo yagushaga ku nsanganyamatsiko y'ibitutsi. Mbere yo kumusubiza ariko mbanza kwibaza, kubera ahanini ko igice kinini cy'ibitutsi bikubiye muri ako gatabo ari ibitutsi bidasanzwe, ni ibitutsi by'abashumba mu Kinyarwanda, ntabwo ariko ibyo bitutsi biteye isoni kubera ahanini ko byibanda ku myanya iranga ibitsina. Ubwo nibazaga cyane cyane aho nzakura amagambo yo gusemura ibyo bintu, ukuntu umutegarugori ugeze mu kigero cyanjye azahangara kwandika ibyo bintu n'uko abazabisoma bazabifata. Ngeze aho ariko nsanga ibitutsi ari ubuvanganzo nk'ubundi, kandi inyandiko zibwerekeye ari nkeya cyane. Agatabo ubwo mba niyemeje kugahindura. Nyamara ariko ibyo guhindura byageze aho birananirana, kubera ko nyiri ukwandika ako gatabo namubuze ngo musaba uburenganzira nari nkeneye bwo kugahindura mu Gifaransa. Numva ngize ipfunwe ariko nanga kuva ku izima. Mara igihe mbizirikana, hanyuma nza kugira igitekerezo cyo kwandika igitabo gishingiye kuri ako gatabo ariko
kikagira umwihariko wo kuba cyerekana ku buryo busesuye ko igitutsi mu Kinyarwanda atari gusa cya kindi cya urakaba gutya na gutya cyangwa urakagira gutya na gutya, ko ahubwo igitutsi gifite amasura menshi mu Kinyarwanda, amasura agaragara iyo usesenguye amagambo n'andi hisa nko mu guceceka, mu kwitwara ku buryo ubu n'ubu n'ibindi. Ubwo mba ndiruhukije n'igitabo mbona ubu cyandika, ubu hashize imyaka ibiri n'igice gisohotse. Incamake mu buryo bwo kumurikira rubanda ibyagiye bikorwa mu bwanditsi no mu buhanzi. Uwo nguwo ni Munyarugerero, na ubwe akaba ari umwanditsi kandi wabitoye akanabitozwa kuva kera. Yatangiye atubwira yuko icyamukundishije kandi kikamutera n'ubuhanga muri uru rwego nuko yabivanye mu muryango, akanagira ati na sogokuru ndetse yari umuhanga cyane, akaba ari nawe wadukanye umuduri mu Rwanda, uwo ni Bizuru. Atubwira rero yuko ibintu byo kwandika ari ibintu by'ingirakamaro, ubwe akaba yarabikurikiranye yiga mu mashuri abanza, yiga mu mashuri yisumbuye ndetse na kaminuza, aho yagiye agira uruhare mu kuyobora ibinyamakuru byaho yabaga yiga. Yagize n'amahirwe yigishwa na bamwe mu bantu bari baraminuje kandi bakita cyane ku muco nyarwanda nka Musenyeri Arigisi Kagame. Agira n'amahirwe yo guhura na wa mugabo dukunze kumva w'igihangange witwaga Nayigiziki Saverio, ndetse yanabanye anywana na Rugamba. Mu byerekeranye n'ubwanditsi ari nabyo twatinzeho tuganira na Munyarugerero, yatubwiye yuko yigeze kugira uruhare mu gushinga ishyirahamwe Ibarwa ni mu Kinyarwanda, mu magambo arambuye ni ishyirahamwe ry'abanditsi b'Abanyarwanda. Ahangaha yatubwiye bamwe mu bo yakoranye nabo barimo ba Gasimba, barimo ba Murekano Benoit wagiye wandika ibirari by'insigamigani n'abandi. Ahangaha Munyarugerero akagira ati: ubwanditsi ni ikintu gikomeye, abantu bakeneye kubona ibyo basoma, abantu bakeneye guterwa inkunga kugira ngo bandike, abantu bakeneye cyane cyane mu gihugu cyacu kubona aho basomera. Ati nk'uwafata inzu z'amasomero, ibigo abantu basomeramo akabikwirakwiza hirya no hino, byazaba ingirakamaro, cyane cyane yuko kugira ngo na bwa bwanditsi nyine kwavuganye nawe bugerweho, nuko abantu baba basomye bakabona ibyo bigana, bakabona ibyo baheraho. Mbere yo kwandika ugomba kubanza gusoma ukumva uko abandi bandika, ukumva uko biteye kugira ngo nawe urebeho ndetse uzarusheho.
twamenyereye ko mu muco karande wacu abantu bahererekanya ubumenyi abakuze bakigisha abana babo cyane cyane ubwenge babonye cyangwa se byiza bagezeho akenshi bakabihisha kugira ngo bareke abana babo bagumane bonyine babashatse bashobore kubirisha imbere y'abandi mbese bikaba nk'ubwenge ushiga abandi kugira ngo bajye baza kuguvamamo ubwo bwenge ibyo nta kibazo byari biteye mu gihe ari uko byari biteye nyine abantu batarafunguka ngo barebe ibibazo hirya no hino none muri iyi si turimo rero iyo ibintu bizi ntubishyira ahagaragara ngo rubanda yose ibimenye cyangwa kandi bamenye ko ubizi nta umenya ko ubizi icyo ni icya mbere nta n'umenya ibirimo icyo ni icya kabiri nta duko ntacyo bimara bikaba ariyo ngaruka mbi yabyo icyo gihe rero abanyarwanda bakwiye kumenya ko uwo muco wo kubundikira ibintu bazi bishobora kugira abandi akamaro cyangwa bishobora gutuma batekereza bagomba kubisohora bikava aho bihishe bikajya ahagaragara kandi ubwo kubihishura bituma nabo ubwabo bamenyekana bakagira icyo bereka andi mahanga ibyo rero ni ibintu narwanyije kuva kera na kare byo guhishahisha utuntu byo kutavuga ibyo tuzi waba uzi kugombora ngo simbivuga ngo nibwo tuzajya ngombora abantu benshi cyane wakwipfira ubwumbuzi bukaba buracitse ukajyana nabwo ubwenge wari uzi wakwipfira bukajyana nawe ngaho aho bavanye uko abirabura iyo ushaka kubahisha ibintu urabyandika kuko ntibasoma n'abazi kwandika ntibandike n'abazi kwandika ntibasomwe nguko tugahera mu byo twebwe afurika yose icupira ntitere n'imbere nk'uko twabyifuzaga ni uko kudasoma ni uko kutandika ni uko kudahererekanya mu nyandiko ibyo tuzi ikindi kiganiro cyerekeranye n'abanditsi twakigiranye n'undi mutegarugori ariko ukiri muto witwa Bahufite Liliane Bahufite Liliane afite amatwara afite amashagaga mu bintu by'ubwanditsi ubu ngubu amaze gushyira ahagaragara ibitabo birenze bibiri muri iyi myaka ya vuba ibyo bibiri nibyo tuvuga kimwe ni icyerekeranye n'inkuru abasaza abantu bakuze bashobora kubarira abana ariko ntabwo ubwe yatubwiye yuko ari byo birimo ahubwo ahangaha turimo turacishiriza kubera ko yakise conte du grand-père cyangwa se conte du vieillard ikindi akaba yarakerekeje ku bibazo abategarugori ku bibazo abari n'abategarugori bahura nabyo ibyo ngo akaba yarabitewe n'ibyo yagiye abona kubera ko yagiye yitegereza mu buzima bwe akibaza icyo yabikoraho agasanga kimwe mu byo ashobora kugerageza ari ukwandika ibitabo kugira ngo ashishikarize abasoma bose ashishikarize abasomyi kwita kuri ibyo bibazo ikindi Bahufite Liliane yatubwiye nuko yakunze gusoma kuva kera ahangaha asa n'ugusha muri ya ngingo ya Munyarugerero utubwira yuko kugira ngo umuntu abashe kuba yakwandika abashe kuba yabyitoza anabigereho ari uko mbere na mbere yitoza gusoma kuko bitanga ibitekerezo umuntu ashobora gufatiraho akanareba uko abandi bagiye babigenza bityo akabagenderaho kuko burya ngo ubwenge burahurwa Liliane Bahufite rero yatubwiye yuko kuva kera yakunze gusoma bimwe mu bitabo yasomye bikaba ari ibitabo nyine byabaga byaragenewe abana mu gihe nawe yari akiri muto nka bya bitabo Ngabo na Twiso Nyenyeri njyewe rero nitwa Liliane Bahufite nkaba mfite imyaka 34 natangiye gukunda ibitabo nkiri muto cyane nari mfite nk'imyaka 9-10 nibutse ni muri iyo myaka nasomye cyane Zagiramata n'ibindi bitabo uwo mwanditsi yanditse nakunze cyane no gusoma Zangabo na Twiso Nyenyeri muri iyo myaka ndibuka ko nasabye data ikaye nshya maze yamara kuyingurira ngahitira ko ntangira kwandika inkuru nari mfite mu mutwe wanjye naho icyerekeye icya kabiri
Conte d'un vieillard. Iyo titre nayifashe kubera ko nyine nashatse kumvisha abantu yuko dukeneye abadukuriye kugira ngo batubwire amateka, batubwire umuco, batubwire uko ibintu bimeze. Ariko nkaba narashatse kugira ngo abantu babone yuko iyo umuntu ashatse kumenya ibintu uragenda ukegera ugukuriye akakubwira, ariko nawe ushobora mu myaka ufite kugira icyo utanga abari inyuma yawe bakagira icyo bamenya kuri bamenya kubera ko wababwiye ibyo wari uzi wagiye nawe ubwirwa n'abandi. Ni nkaho nashatse kuvuga nti twese dushobora kuba uwo musaza tubishatse twagira icyo tutanga tukamenyesha abandi. Twanaganiriye kandi n'umunyarwandakazi witwa Muramutse Perpetua, niwe rero nyiri utwo dutabo Ngabo na Twiso Nyenyeri. Ahangaha mu byo twaganiriye, mu byo twabonye bikenewe cyane cyane muri iki gihe, ndetse ahubwo byari bikwiye kwitabwaho, ni ibyerekeranye n'utu dutabo two gutoza abana, two guhugura abana, umuntu yanavuga ahubwo ngo two kubarangaza, ariko atabateza urugomo. Kubarangaza ni ukuvuga gutuma bihugura, gutuma bakina, gutuma baruhuka neza mu buryo bagirira akamaro bukakagirira n'ababyeyi. Ngira ngo ibyo dukunze kubona muri ubwo buryo, byaba ibitabo, yaba amashusho, bikunze kuba biri mu zindi ndimi. Habonetse rero n'ibiri mu rurimi rw'Ikinyarwanda byabagirira akamaro. Je nitwa Perpetua Muramutse. Ku byerekeye udutabo two hano, mu by'ukuri igitekerezo cyo kuba natwandika naraye bitekereje, kuko namaze kwandika utundi twinshi mu Gifaransa, nkumva nadukina no mu Kinyarwanda, nakomeza ndetse kariya kangabo na Twiso Nyenyeri mu Kinyarwanda. Kurera abana bato ni ikintu cy'ingenzi cyane kitakunze, abantu bakunze gutekereza ko abana bato mu Kinyarwanda batarerwa, ariko turi twaribeshyaga cyane. Abatarera abana babo bakiri bato muri ubwo buryo, mu by'ukuri usanga ari abo twita ngo abasirimu. Naho umwana w'umunyarwanda ufite nyina akamujyana akamushyira mu mugongo, akamujyana mu murima, cyangwa se yaba atagishyirwa mu mugongo akamufata akaboko akamujyana akamushyira, mu by'ukuri aramurera. Ni nayo mpamvu usanga ko umwana wo mu giturage, ibyo twita nyine giturage, aba afite umuco koko nyarwanda arawumenya. Naho umwana wo mu gisirimu, byo twita mu gisirimu, akaba mu gihirahiro kivuga ngo ndi iki. Ese ntamenya niba ari n'umuzungu, kuko ari iby'abazungu, ugasanga yabibwira nyina, nyina akabona ntabyumva, yareba iz'ahandi yabibwira se, akabona se ntacyo ntabyumva, n'izo mwavugaga bya za dessin animé ni urugero. Ubwo rero akajya mu gihirahiro cyo kwibaza ndi nde. Undi muntu twaganiriye nawe muri abo ngabo bagiye bandika ni uwitwa Harerimana Frodoir, uba mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Frodoir akunze kwandika ku bitabo bikubiyemo ubushakashatsi ariko bunaruhura abantu, kuko haba harimo gusetsa, haba harimo gutebya, haba harimo guca hirya gatoya, agamije kugira ngo abantu bavumbure ibikubiyemo. Akagira gutya akandika ku bikoko, akagira gutya akandika ku bihingwa. Ibyo bintu twasanze kandi nawe asanga ari ingenzi, kuko byibutsa abakuru ndetse cyane cyane n'abakiri bato amagambo, imigenzo, imico, kandi bakabigira nyamara bitabananije, bitabaruhije, ahubwo bisekera, ahubwo bikinira. Ubwo rero ababyifuza bashaka ibitabo byanditswe na Frodoir Harerimana, dore ko bimaze kuba byinshi, dore ko ndetse aherutse no gusohora ikindi gitabo cyerekeranye n'amazina y'Abanyarwanda. Kwandika ibitabo mbikora ari uburyo bw'umurimo mubitume, kubera icyo numva kimbabaje, nkaba numva nkizitse ku mutima, nkaba numva nagisangira n'abandi. Ibitabo mburahuriye ku muco nacyanditse mu 1998, nari mbivanye ku kindi gitabo nanditse mu Cyongereza, ari uko kumenya Umunyarwanda. Umunyarwanda ni umuntu ubaho ate, ni umuntu kurya iki, ni umuntu ukunda iki, ni umuntu
ubona abanda pe kavuga umuntu wemera iki ese abanyarwanda bakunda babaho imibereho yabo ni iyihe imyuga yabo ni iyihe ibyo bakunda ni ibihe ubwo noneho igitabo cy'icyongereza ndacyandika kirangije niho navuze nti ariko ku abantu numva kanaka ari burayi kanaka ari muri afurika mu kandi gace abantu batakaje hirya no hino wakwandika nk'ibi mu kinyarwanda ko hari nabwo n'uwaba abikeneye ubwo nibwo nsa nkaho nanditse ibyo nacyo mu gitabo cy'icyongereza mu kinyarwanda ngamije kumenyesha urubyiruko rutazi urubanza ibibazo akavuga ati numva yuko ndi umunyarwanda ariko mbese akabaza ababyeyi badafite umwanya wo kugira ngo bayimusobanurire navuga ati babonye akantu bamusomera byafasha bihe ni ukuvuga birushe n'ibihige ntabwo ari uguhiga n'ibihige bihige birushe bitere mbese birenge muri make birenge bigufashe kubivana nk'isomo ibyero yabyo ni byerekeye udusinda tuboneka mu rwanda nabyo ni agatabo kabitse mu buryo bw'umuvugo handika udusinda tunyuranye uko tubaho n'icyo twakungura ku buzima bw'abanyarwanda uko abanyarwanda babana nabyo cyangwa se babibanga icyo batekereza kuri utwo dusimba noneho nkanasesengura tuve mu mibereho cyangwa se mu migenzereze yatwo yo mu buzima bwatwo yadufasha natwe kwisuzuma tukareba niba koko nta somo twabona twaducaho. Musabyimana Gaspar abamuzi yanditse igitabo cyamamaye cyane cyerekeranye n'imibonano mpuzabitsina. Si icyo cyonyine kuko icyo ngicyo cyari kimaze imyaka gisohotse mu rurimi rw'Ikinyarwanda, ariko mu minsi ya vuba aha n'ikindi yasohoye acyerekeza ku mico ya Afurika muri rusange ndetse n'imico y'ibindi bihugu
akagenda ayigereranye mu kinyarwanda abantu bari bamenyereye yuko ibintu byerekeranye n'ibitsina bizirizwa ndetse abantu bamwe na bamwe bakagenda bahitamo kutabivugaho ukuri Musabyimana Gaspari we yatanze umuganda yerekana yuko ibyo bintu by'ukuri atari byo kuziririza ndetse bimwe mu bitari byaragiye mu nyandiko warabyandika kugira ngo abantu babisome kuko burya nkuko abarumani babivuze ikintu kivuzwe gusa gishobora kuyoyoka amagambo mbese ngo araguruka niko babivuze ariko ikigiye mu nyandiko cyo kigasigara n'ubuvivi n'ubuvivure ukazakimenya cyane cyane iyo kijyanye n'iyi mico yacu ibitaranditsweho bihagije. Ubiri ya gatandatu nanditse igitabo cyitwa Pratique et Réflexion au Rwanda cyatangarijwe mu Bufaransa na n'inzu yitwa Edition La Combattant iba ipari mu Bufaransa nyine. Hanyuma muri icyo gitabo nagerageje gusesengura no kureba umuco imigenzo n'imiziririzo yahuzaga abanyarwanda cyane cyane abagabo n'abagore uko byagendaga hagati y'abagabo n'abagore ibyo baziraga ibyo bakoraga uko babikoraga mbese ngerageza no kureba n'ubungubu uko bigenda ukurikije ibyo bya kera byariho n'ibitariho abandi twagiranye nabo ibiganiro kuko twavuze ngo byerekeranye no kwandika byerekeranye n'ubwanditsi ndetse n'ubuhanzi abandi rero twaganiriye nabo n'abahanzi banyuranye cyangwa se abo twaganiriye ku buhanzi ntibitangaje kuba umwe mu bo twaganiriye nawe mu bihe by'ikubitiro ari umusore Jambere Victor ntibitangaje kubera yuko ubwe yaramaze gufata ya mbere akandika agahanga agahimba umukino ndetse akawushyira no mu bikorwa akabera urugero bagenzi be ahangaha rero tuributsa yuko uyu Jambere Victor uyu musore utuye mu gihugu cy'Ububiligi mu minsi ishize yanditse umukino witwa Urwango Gukunda maze ahamagarira abasore n'inkumi bagenzi be kuwitoza barawunonosora maze bahamagara imbaga itagira uko ingana iraza irawishimira ibi rero ni ibintu bihambaye ni ibintu byo gushyigikira ni ibintu byo gutera inkunga kubona umuntu uba mu bihugu by'Iburayi aho bavuga indimi zisobekeranye ariko cyane cyane zo kuri uwo mugabane maze umuntu w'umusore akagira gutya akandika umukino mu Kinyarwanda n'abagenzi be bakawitabira twabikoze kubera ko bikenewe ntabwo twabikoze kugira ngo turushanwe n'abandi kubera ko niba urushanwa n'abantu iyo mukora ikintu kimwe iyo niba mukina umupira ubwo mukora murarushanwa nyine muri iryo kina ry'umupira ariko mukina mico nta bantu turushanwa nabo kubera ko nta bandi twigeze tubona ibyo dushaka ni gutanga urugero ni gufungura abantu amaso ni gushaka gutera abantu amatsiko nabo bakabitangira iyo byanashimishajeho n'abandi benshi bantu babikora byaba ngombwa tugatangira n'amarushanwa noneho ku mugaragaro tukabona abazi gukina tukabona abazi kwandika kubikora gusa nuko dukunda umuco njye nuko nkunda ikinyarwanda nkaba narahuye n'abantu duhuje urwo rukundo undi musore wo gushyigikira twaganiriye nawe ni uwitwa Benimana Benimana akaba ari umuhanzi wabyitoje akiri mutoya yatubwiye ko iyo yabaga aragiye amatungo yabonaga intore zihamiriza akabona abantu babyina akabona bivuga akumva biramushishikaje akumva agize amashyushyu nawe noneho ahubwo aza kwibonamo atazi nuko yagezemo ikindi gikomeye cyane gishobora kubera isomo abahanzi cyangwa se abashaka kubabo cyane cyane abo mu rwego rw'urubyiruko
nuko bene imana yatubwiye ibyo yarazwe numwe mu bamuneye izuba ariwe musaza wari umutoza kuva kera mu rukerereza ka muhanda. Turibuka yuko bene imana yatubwiye ngo ka muhanda yaje akamubwira ati ibi ngibi gutoza ibikubwira ibigwereka kera bizakugirira akamaro akamaro, ariko ntihagire abakibeshyaho, ntihagire abazakibeshyaho. Ntabwo ari amafaranga, ntabwo ari imyanya runaka aha n'aha, ahubwo ni mu buzima bwa buri munsi, icyubaka ubuzima kigatuma umuntu aba uwariwe. Bene imana yatuganiriye ku shoza y'ibyivugo, ishoza y'amazina y'inka, n'ishoza y'amahamba. Kandi ntabwo ari ukubivugisha umunwa gusa, ahubwo na ubwe arivuga, akavuga akita inka ndetse akarimba n'amahamba. Umusambo higa buga cyane ngwe rwana mu gutereza macuma Rwanda cyaka indaterwa bahize muta mu gatabire munsi yo kwambuguje na habaye intwari batumye kubarashi batese ninde wacisha mu isuri bose barakebuka bararebana basanga nta numwe wacisha mu isuri bakebutse basanga bizigira by'imfizi ndahari kuko nacisha mu isuri nkambara isonga kuko nduwambaye inzobe mu turengeye inkunzi umuheto widiza na urasiye abahunde nyaruguru yumvise nirahira ikomeza imito ati murakomeza ibico kuri mutukura biracika indasubira mudacogora yitwaje umuheto ukura ababisha kwizima nabwiye intwari z'isonga ngo nimushyikirane n'igumu ngo umunsi wo kurusha rwanyiri inkwayo rwanyiri inkene ndaruremesha ndi imyaka y'imihimba bacura mu rugamba yagera ku rugamba igashiraho urwevu imbe barashe ntimundasira mundasira barangomba imenya kayenzi ndiwo abahungu bitabaza mu rugamba rwo mu nyamitako ngo ninze mbanze urubanza uruguma namara ku rubanza uruguma nkarurangirizaho n'imisakura iyo ngarukiye urugamba ndushiyo hejuru kubamba ndi ikimaze amaboko ndi icumita na mifuka ndiwo iribo inda n'umugongo ndiwo wawe mu rugamba rwawe bayisobe ndi imiseke ndi imisekera ndi n'umuseso bari wenda none Munoza, dore nta munoza. Muri yo babaga ngo ngushimishe, dore ndaha maze ngateka nakaranga ngo nashirije maze narunga uti biragasha nakugaburira ngo ntarusenda imboga zitetse ngo nta munyu maze nawe ushyiramo ngo wice inkware namunoza namunoza ukundiki namunoza ndakebuka ngo kirandebye naririmba ngo ndakumena amatwi maze nisiga ngo kitotobetse mvuga nk'abandi ngo ndisandi navuga buhoro ngo ndasuzugura turura ntamunoza ntamunoza ukundiki ntamunoza ukundiki Undi muhanzi twaganiriye nawe ubugira kabiri ndetse n'uwitwa Sangano Papias. Sangano Papias nawe yatubwiye uko yabyirutse, yatubwiye uko yakunze umuco kuva akiri umwana muto cyane mu myaka ya za 85 muri cya gihe cya wa mwaka mpuzamahanga wari warahariwe urubyiruko ku isi yose. Maze igihe cyagera agatorwa akaba intore, akamwana n'ababwana kweri, akamwana n'izindi ntore tuzi, akagira igihe cyo kumenya ba sentore
akamenya ba maso kubona akamenya nubwo yenda bamwe atabiboneye ubwe akamenya ba bunungu nabandi yagiye atubwira babaye ibishyitsi by'umuco nyarwanda muri yo nganzo yo kubyina mu kuvuza ingoma no mu guhamiriza mu kiganiro duherutse kugirana vuba hangaha mu mpera z'uyu mwaka n'uyu papiasi yaraduhuguye cyane ndetse icyo kiganiro benshi baracyacyumva benshi baracyagikunze benshi ntibasiba kucyumva ndetse bamwe bakabigira inshuro zirenze enye ku munsi kubera ko icyo kiganiro cyaduhaga ubuhanga n'ubumenyi bujyanye n'inganzo y'intore akenshi twari tumenyereye kumva iryo jambo akenshi twari tumenyereye kubona abantu bahamiriza ariko ntitumenye amateka ari inyuma yabyo ntitumenye icyo biba bisobanuye icyo babivuga iyo tubona abantu bahamiriza bafite ingabo bambaye imigara bamwe bashobora kuvuga ati bambaye ibintu mu gituza ntibamenye n'uko byitwa bamwe se rimwe na rimwe se tukabona bafite uducumu mu ntoki ubundi tukabona bafite uduheto tukabona muri uko guhamiriza barajya imbere barajya inyuma barajya iburyo barajya ibumoso tukabona bakoze imirongo ingahe ntitumenye yuko hari icyo bivuga ntitumenye yuko hari icyo bishushanya ibyo ngibyo ntabwo ubu ngubu ari umwanya wo kubisubiramo ahubwo turabararikira cyangwa se turabashishikariza kongera kumva icyo kiganiro kubabashije kucyumva cyangwa se kugishaka aho tubyumvikanishiriza kuri YouTube kugira ngo babashe kumenya ibyo bisobanuro kugira ngo babashe kumenya iyo mvo n'imvano y'inganzo y'intore mu Kinyarwanda intore ubundi inkomoko y'intore ari byo bita mu gifaransa danse guerriere kera mu gihe cy'ingoma ya cyami mu gihugu hatoranywaga abasore bakajyanwa ibwami cyangwa se ubutware kugira ngo batozwe iby'intambara abasore nibo bitaga intore akaba aribo bari ingabo z'igihugu muri icyo gihe bakaba baratoranywaga mu miryango hakavamo abo basore nyine bagiye guhagararira umuryango bakajya kuhagararira ibwami cyangwa se ibutware bashyirwaga rero mu mutwe usanzwe cyangwa bakabaremera undi mutwe mushya bagatozwa kurasa intego cible nyine gutera uruziga gutera amacumu kwiyereka ingabo kwivuga n'ibindi iyo rero muri icyo gihe intore zavuga ku rugamba cyane cyane zatsinze dore ko kera nta pla y'intambara bagenderagaho ngo bavuge ngo turanyura ha babishushanyije intore zigaga uburyo ziza kwereka umwami cyangwa se umutware uko zarwanye ku rugamba abarashi bakiga ibyabo abakinga ingabo abatezi b'amacumu bose bakiga ibyabo ibyo bahimbaga bakabyita n'amazina akaba ariyo mazina usanga mu mihamirizo duhamiriza muri iki gihe ndetse n'igihe cya kera nk'indamutso urukatsa ijamihigo ishyushya indege n'ibindi muri uru rwego rw'abahanzi twagiranye ikiganiro cy'umwihariko n'uwo twakwita mukuru w'abo bahanzi ariwe Nkurunziza Francisco. Nkurunziza Francisco abenshi bamuzi kuri za ndirimbo abanyarwanda benshi bakunda nta nubwo ari abanyarwanda gusa ahubwo izo ndirimbo zageze n'i Bugande izo ndirimbo zigera no mu Burundi umuntu yavuga ahubwo ati abumva ikinyarwanda hafi ya bose indirimbo umubano mu bantu
indirimbo amahoro ku giti cy'umuntu, indirimbo uko nagiye i Bugande, indirimbo amahirwe ntiyasekeye, n'izindi n'izindi, dore ko indirimbo za Nkurunziza ari uburo buhuye. Nkurunziza rero yatubwiye uko yatangiye ahanga akiri umwana muto cyane, akunda ikinyarwanda, abona abantu bivuga, yumva abantu bakuru baganira bataramye, abivanye cyane cyane ku babyeyi, dore ko se nyirizogera ngo yari intyoza, ndetse na mama we akaba ngo yari umubyinnyi kabuhariwe, uretse ko ngo atabaga mu matorero akomeye, ariko ngo yari abizi cyane pe. Nkurunziza rero akatubwira ukuntu yatangiye akoresha gitari ubwe yari yikoreye mu giti, akaza kugenda azamuka atera intambwe, akaza kugeraho aba umucuranzi w'ikirangirire, agatsinda amarushanwa menshi, akegukana ibikombe bitabarika. Muri 1961 nari umwana, noneho umwana w'imyaka nka 10 harira ngo ngeranije, haza kubaho igahi naho navukiye ho nakuriye, aza kubaho gusezera kuko umuzungu wari uhari watiteka misiyoni y'igahi n'ivuro ryaho witwaga Rwanda Church. Umunsi umwe ku cyumweru yaje gusezerazana n'umuhungu we, baza kuririmba no gucuranga mu rusengero, umuhungu nawe abikoze azana igitari. Ni ubwa mbere nari mbonye igitari, n'abandi benshi nibwo bari bayibonye ubwa mbere, uretse wenda babaga baragiye mu mahanga cyangwa se barabanye n'abazungu n'abakadiri. Nibyo niho byashobora kuboneka. Nyibonye irantwara, mbona ubwiza bwayo numva ndayikunze. Igihe kiragera wa muzungu acuranze, numva noneho bayiho gusa ndayikunda, avuga ati iriya nanga aho nzakurira hose ngombe gicurange. Ndiza gutinda rero bigeze muri za 1964 ngeranije, ndagenda twari tuye ahantu kuri parike y'Akagera, twari mu Kigali aho ngaho hari ahantu ibiti byinshi. Umunsi umwe mfata ishoka ariyo ntorezo, mfata umuhoro ndagenda njya mu ishyamba nsinda igiti cy'umuko. Icyo nabonaga ko imbaraga zanjye zashobora kukibaza, ndakibaza nkomeza niyo kukibaza rwihishwa, nta wari uzi ibyo ari byo, nkitahira abankitse imirimo nkongera nkajyayo. Bukeye gitari ndayuzuza kuyibaza birarangira, mbona ko ikeneye rero imiryo yo kuyireka. Ahandi nari kuyikora ko hari nzi ko binabaho n'aho bigurirwa, kandi nari na mutoya mfite n'ubushobozi bukeya. Icyo natekereje ni ukujya gusaba insinga umugabo wakoraga ku mashanyarazi igahe nitwaga Peter, yari inshuti ya data aziranye n'umuryango, ama insinga bya bashyira ku mashanyarazi. Ndaza ngeze mu rugo mbona ko bikwiye utwuma two kuyibanga, nshora imisumari nyiteramo ndabanga, nanga nkomeza kuyibika ahantu. Umunsi umwe rero haza gushya amarwe wacu mu rugo, abantu baraterana baranywa, baririmba, barivuga, barabyina, numva akantu kajemo nanjye nshaka kubagarira wayishuje iryo banga. Ndagenda njya ahandi mu rya shyamba mvana ya ntanga, ndaza ndacuraga ntuka mu gikari ncuraga, abantu bose bashibuka baje kureba ikibaye, nkimuka na gitari. Aha rumwe mu ngero yaduhaye ni uko hari igihe yagiye kumurika indirimbo mu irushanwa, irushanwa ryari ryakoreshejwe na minisiteri ngo y'urubyiruko, indirimbo umubano mu bantu. Noneho kubera yuko ngo yari yarohereje amagambo yayo mbere, abayoboraga irushanwa ngo bari barangije guhitamo yuko iyo ndirimbo ariyo iri busoze. Noneho ngo mu gihe arimo kwiririmba ndetse na bagenzi be bari bahanganye nawe, nabo ubwabo baraza bamukomera amashyi, baraza bajya ku rutambiro iyo ndirimbo bose bajyana nayo, ndetse ahubwo ngo baramuzibiranya ku buryo byageze n'aho Radio Rwanda iza kumuhamagara ngo yongere ayisubiremo bayifate, kubera yuko ibyo yari yafashe mbere bitumvikanaga, bitewe nyine n'uko abantu bari birunze ku rutambiro bose bakoma amashyi, bose bajyana nawe n'ubwo bwa bwa mbere bayumvise. Akanavuga yuko ngo hari igihe umuminisitiri w'u Burundi yigeze gutemberera u Rwanda akazi Kibungo aho Nkurunziza yakoraga mu rukiko,
noneho aho ngaho nyine yaraje kibungo nkuru nziza ngo bamusanze aho ngaho ku kiko yakoraga bamuzanira imodoka kugira ngo ajye ahakirirwaga uwo mushyitsi w'Imena umuministri w'u Burundi ayiririmbe nkuru nziza rero akatubwira yuko n'ubu ngubu agifite ibitekerezo byo guhanga agifite ibitekerezo byo guhimba nubwo amikoro amubana makeye Yerusange wabazo bakuza ari data ninazo bose barawusanze ubasanzoranyiriza mu nzu y'amahoro impumeko y'ukundira kundira ramba bambe umubano mu bantu umubano mu bantu mahanga ni ubumbye imiryango nicyo kiza turusha ibindi biremwa byose abantu tugasangira urupfu no kurama subiza agati mimembero wibaze nawe bambe kumubano mu bantu kumubano mu bantu umva radio marake ibyo ni bimwe mu biganiro byahise mu mwaka wa 2015 mu rwego rw'ubwanditsi n'ubuhanzi mwumvise yuko twababwiye abo twaganiriye nabo namwe niba mufite icyo mushaka kutugezaho niba mufite icyo mwanditse niba mufite ibihangano niba hari amakuru muzi ku bahanzi no ku banditsi twababwira iki ibi bintu birakenewe kubera yuko bituma tubungabunga tugasigasira uyu murage uyu muco wacu kugira ngo n'ubuvivi n'ubuvivure abazaza inyuma yacu bazasange ibingibi byose byabayeho haraho bashobora kubisanga babyifashisha murakoze rero naho utaha mahane tukavindi mwe twese mu muryango z'uburya ryutagira nabe abantu tugasangira urupfu no kurama subiza gati mimembero wibaze nawe bambe kumubano mu bantu kumubano mu bantu Radio Umurage. Radio Umurage igamije guteza imbere ikinyarwanda, umuco nyarwanda n'indi mico n'izindi ndimi zifitanye isano n'u Rwanda n'ibihugu bituranye narwo. Radio Umurage yumvikana ku rubuga rwa murandasi www.umurage.com.